muri sport aravuga byinshi ariko reka duhere hano iwacu duhere mu Mavubi nubwo tuza kwerekeza ahandi hanze igihugu cy'u Rwanda ikipe y'igihugu Amavubi kusaya saa sita mukanya iraba yerekeje I Kinshasa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho igiye gukina umukino wa gishuti n'ikipe ya Leopard du Congo n'umukino rero ubategura kugira ngo bazitware neza mu mukino bazahuramo na Ethiopia mu majonjora nyuma yo gushaka tike y'igikombe cya Afrika ku makipe akina afite abakinnyi bakina imbere mu bihugu bitacane cyangwa se championnat d'Afrique des Nations mu myitozo ya nyuma yabere kuri stade Amahoro uyu munsi umutoza Vincent Mashami akaba yavuze ko yizeza abanyarwanda insinzi kandi ngo yize ko bazabigeraho yanagarutse kuri Haruna Niyonzima uyu wavuzwe kutagira ibyangombwa bihuye ariko ngo hari icyizere ko bishobora gushoboka ari nayo mpamvu bagiye kujyana nawe uzabyoroshye koko Ethiopia imbere y'abakunzi bayo na ekipi bayo igoye gukina nayo ariko tumaze kugira abakinnyi bashobora kuba bakina ku kibuga icyari cyo cyose hari public ko yabingana kose ngirango rero abanyarwanda bakomeze kwizera kandi natwe turakomeza kwizera ko nitwe tuzarushaho kuba icyo kizere mu by'ukuri batubonamo kandi akazi tuzakora akazatuma ikizere kirushaho kuba kinshi ubona abazi ko tutazajyana tuzajyana wenda kubera ko ubugisigaye nuko gusa federation yandikira CAF then CAF ikaprova angira ngo rero turabyizeye ko bari bubikore kuko ni ibintu biba byoroshye kubikora ngira ngo byari bigoye byari iwacu ariko hari aho biba byoroshye so haruna tuzamujyana Kevin abagiye kwa ko passport yari yararangiye agiye gukorerwa indi passport so bose barahari nta kibazo Mashami Vincent reka twerekeze mu kino ya Kung Fu aho Repubulika ya Rwanda y'Ubushinwa yizije isabukuru y'imyaka 70 iyi Repubulika imaze ishinzwe ibi byatumye rero ambasaderi w'Ubushinwa mu Rwanda abategura imikino ya Kung Fu aho berekanye buryo imikino ikinwa bikaba byarabaye ku munsi w'ejo gusa ikindi kirimo nuko nyuma yo kwiyerekana no kwerekana uburyo iyi mikino ikinwa nuko abatoza 25 b'abanyarwanda bemerewe no kuzahabwa amahugurwa ku bijyanye n'imikino imikino ikunze kwiharirwa nabo muri Aziya mu bihugu by'Ubushinwa Ubuyapani na handi